byaremyibi Meya nibi Wabuzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri no si ya rurema Nuko bere cy'ubushye bukomeje kwiyongera ku isi Uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura abakiri batusanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa televiziyo telefone ndetse n'ibindi ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara ubundi ibi by'ama generations byatangiranye n'amatelefone mobile aje urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation menya nibi ni kiganiro kibumba kibumenyi ku bintu binyuranye ubuzima amajyambere ibidukikije umutekano n'ibindi kuri Radio Sarus Kadima Tsar Ndabasuhuje mwese mwahisemo kwibanira na Radio Salus by'umwihariko mwe mukunda ikiganiro menya nibi kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku gihugu cyabaye igihangange mu ruhando mpuzamahanga mu kugira igisirikare gikomeye n'ikigo cy'ubutasi gifite ubuhanga mu kubohoza no gufatira uduce dutandukanye mu ibanga rikomeye no kugenzura amabanga y'ibibera ku isi rwihishwa nta wundi muntu ubashije kubimenya iki ni igihugu cya Israel n'ikigo cyacyo cy'ubutasi kizwi ku izina rya Mossad Mbahaye ikaze muri iki kiganiro njye wakibateguriye kandi ugiye kukibagezaho ndi Christophe Wizeye Igihugu cya Israel ni igihugu kibarizwa ku mugabane wa Aziya mu burasirazuba bwo hagati kikaba igihugu gito cyane ku buso bwa kilometero kare 2,227,070 u Rwanda rukaba rukirusha hafi kilometero kare 4,270,070 iki gihugu ni igihugu kihagazeho mu kugira igisirikare gikomeye cyane kizwi ku izina rya IDF cyangwa se Israel Defense Forces Iki gisirikare cyashinzwe mu mwaka w'1948 ubwo iki gihugu kibuhoraga ingoyi y'ubukoloni bw'Abongereza kikaba cyarageze kuri ubu bwigenge kufatanye n'umugabo witwaga David Ben Gurion aho yahise anaba minisitiri w'intebe wa mbere w'iki gihugu iyo witegereje neza ku mafoto y'imyambaro ndetse n'ibirango by'iki gisirikare cya Israel ubonaho ikirangantego kigaragara mu ibara ry'umuhondo wakwitegereza neza iki kirangantego ubonamo inkota izamuriyeho ishami ry'igiti cya olive iyi nkota ikisobanuye ngo ni intambara naho iyi shami rikaba risobanuye gushaka amahoro ibi byose bigaragara hagati mu nyenyeri yo ikaba ifatwa nk'ikimenyetso gihagarariye abayahudi n'amateka yabo tukiri kuri iki kirango kigaragara ku myambaro ndetse n'ibindi bikoresho by'ingabo z'igisirikare cya Israel handitsemo amagambo y'igiheburayo avuga ngo Silahaganari Israel aya magambo akaba asobanuye ingufu z'ubwirinzi za Israheli igisirikare cya Israheli kigizwe n'ibice bitatu hari igice cy'ingabo zirwanira mu kirere iki gice gifite indege zikomeye za gisirikare nkuko urubuga wa eshatu akadomo combat aircraft akadomo com rubivuga rugaragaza ko iki gice gifite indege kabuhariwe mu kurwana aha rugatanga urugero rw'indege zo mu bwoko bwa A-4 Skywalk hakaza n'izindi zo mu bwoko bwa F-15 Eagle iki gice kandi haba n'izindi ndege zikoreshwa n'abakomando nko muri gahunda zihuse aha batanga urugero rw'indege zo mu bwoko bwa KC-135 Stratotanker hakaza n'izindi zo mu bwoko bwa A-2 Hawkeye n'izindi nyinshi cyane ikigaragara nuko uruhande rwubakitse bikomeye kuko bamwe mu basirikare barurimo baba ari abahanga mu gutwara ndetse no kuyobora indege bazirimo cyangwa batazirimo tuvuye kuri iki gice cya gisirikare cy'ingabo zirwanira mu kirere
reka tugere ku gice cy'ingabo za Israel zirwanira ku butaka. Ahango izi ngabo ziba zarahawe imyitozo ihagije kandi zifite ibikoresho bihambaye nk'amamodoka abatwaza intwaro akomeye cyane ku buryo agenda hariho hose haba no mu misozi. Muri iki gice kandi hagaragaramo ibimodoka bya gisirikare byinstayeho intwaro zikomeye ndetse na za radari zibasha kureba kure aho umwanzi ashobora kuba aherereye. Nyuma y'iki gice haza n'ikindi gice cy'ingabo zirwanira mu mazi. Izi ngabo zikaba zifite ubuhanga bwo kuba zahubuka mu ndege mu kirere zikagwa mu mazi hifashishijwe imitaka yabugenewe maze zigahiga umwanzi wabo uri mu mazi. Ikindi kigaragara muri iki gice cy'ingabo zirwanira mu mazi aba harimo abakomando kabuhariwe mu gutwara amato y'intambara no kuyarashisha igihe anganye n'umwanzi. Ikindi ngo bafite amato y'indwanyi agendera munsi y'amazi agera kuri atandatu ariyo twita submarine. Hakaba kandi hari n'andi agendera hejuru y'amazi. Aya mato yose aba ariho za radari zireba kure ku buryo nta mwanzi wapfa kubagwa gitumo. Amakuru yashyizwe ahagaragara n'urubuga wa eshatu globalfirepower.com mu mwaka w'ibihumbi 2016 ngo iyo ugereranije igisirikare cya Isiraheli gishorwamo amafaranga arenga miliyari 15 na miliyoni 600 z'amafaranga y'amadolari y'Abanyamerika mu rwego rwo kuzitiza umurindi n'imbaraga kugira ngo zigire ubuhangange ku isi. Turebye gato mu nzego z'ubuyobozi bw'ingabo za Israel, Minisitiri w'Intebe niwe ufatwa nk'umuyobozi mukuru agakurikirwa na Minisitiri w'Ingabo nawe akungirizwa n'umukuru w'Ingabo. Aba nibo bafatwa nka bamwe mu bayobozi bakomeye muri kiriya gisirikare cya Israel. Imbaraga n'ingufu z'iki gisirikare zatunguye abatuye isi bwa mbere ubwo izi ngabo za Israel zarwaniraga ubwigenge mu mwaka w'1948. Mbere y'umwaka w'1948 agace ka Isiraheli kacungwaga n'igihugu cy'Ubwongereza bukaba aribwo bwari bwarigaruriye kari agace kiriya gihe bari barahaye izina rya British Mandate of Palestine. Abongereza bakaba barageze muri kari agace mu mwaka w'1920. Aha hakaba hari nyuma y'intambara ya mbere y'isi. Buhoro buhoro abanya Isiraheli baje guhuza imbaraga maze mu mwaka w'1948 birukana abongereza burundu baheraho bashyira imbaraga mu gisirikare cyabo kugira ngo hatazagira undi ubavogera ukundi. Iki gisirikare cya Isiraheli kizwi ku izina rya IDF cyangwa se Israel Defense Forces cyashyizwemo ingufu nyuma y'uko hashyizweho leta ya Israel n'uwitwaga David Ben Gwinon amaze kwirukana ubuyobozi bw'abongereza bari barifatiye kariya gace bakitwara ubutunzi bwaho gusa ku buryo nta kindi kintu bari baragejeje kuri kariya gace. Ben Gwinon nk'umuntu wari warahesheje igihugu cya Israel ubwigenge kandi wari ukiyoboye yihutiye gushyira imbaraga mu gisirikare kugira ngo hatazagira undi muntu wazavogera iki gihugu ahita ategeka ko igisirikare kigomba gushyirwamo amafaranga menshi. David Ben Gwilon ayobora kiriya gihugu cya Israel mu mwaka w'1948 nka minisitiri wa mbere yategetse ko iyindi mitwe y'ingabo yariho y'Abayahudi igomba gusenywa maze hakubakwa igisirikare kimwe. Ibi koko nyuma gato byaje kwemezwa nibwo ingabo z'Abayahudi zarwaniraga ku butaka yaba izari zizwi ku izina rya Oregon ndetse na Lake biyemeje kwihuza n'igisirikare cya leta ahari mu mwaka w'1948 mu kwezi kwa gatandatu. Gusa nubwo ibi byabaye ariko ingabo za Oregon zaje kwivumbura ku za leta zishaka guhangana mu kiswe Altalena Affair ariko biranga birangira zitsinzwe n'ubundi zomekwa ku gisirikare cya Israel. Kuvugwa mu mwaka w'1948 leta ya Israel yahise itegura inzego zihariye mu gutoza no gushyira imbaraga mu gisirikare aho abayobozi b'iki gihugu bategetse ko ingabo za leta zigomba guhabwa imyitozo ihagije n'ibikoresho hakanigwa uburyo hashorwa amafaranga menshi cyane mu gisirikare kikagira imbaraga kikabasha guhangana n'abavogera ubusugire bw'Abayahudi. Uyu ni umwe mu bayobozi bakomeye mu gisirikare cya Israel aho yasobanuraga ubuhangange bw'igisirikare cyabo aho kibukura ndetse n'icyo kibukesha n'intumbero bafite. It's one of the best armies in the world. Some say even the best army in the world. Iki ni kimwe mu bisirikare byiza ku isi. Bamwe bavuga ko turi igisirikare gikomeye ku isi ariko ibyo si ukubera kugira ibikoresho bihambaye yewe si no kubera abantu bo ku rwego rwo hejuru. Hoya ntago ari ibyo. Mu by'ukuri twe turi abantu bafite imbaraga beza kandi bihuta. Ikintu kimwe dufiteho ubuhanga ni ukumva neza uburyo bwo kurinda igihugu cyacu
ibyo tutabikoze twajya kwibera ku nyanja nako ni mu nyanja dufite igihugu cyacu n'igisirikare icyo nababwira twese tuzaba hose ku isi mu rwego rwo kurinda abaturage bacu ubu nibwo butumwa nagira ngo sangire namwe mubibwire buri wese and this is the message I want you to take with you and tell everybody. Urumva ko uyu muyobozi yahamyaga yuko igisirikare cya Israel gikomeye kandi gifite ubutasi mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi ku buryo bizafasha ubwirinzi bw'iki gihugu kugera ku rwego rwo hejuru ruhambaye rusumba ibindi byose ku isi. Mu bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara n'urubuga Business Insider hari mu mwaka w'2016. Uru rubuga rwo rwagaragaje ko igisirikare cya Israel kiza ku mwanya wa 14 ku isi mu bisirikare bishyirwamo amafaranga menshi cyane mu rwego rwo kubyubaka. Ngo muri uriya mwaka leta ya Israel yashoye arenga miliyari 17 z'amadolari y'Abanyamerika mu gisirikare gusa. Uruga kandi rwagaragaje ko ngo kiriya gisirikare gifite abasirikare barenga 160,000 cyabaruriwe ko gifite ibimodoka bya gisirikare bikoranye ubuhanga bigera ku 400,000 kikagira nanone n'indege za gisirikare zigera kuri 684 n'amato agera kuri 5 ya gisirikare akomeye cyane. Ubundi bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara muri uriya mwaka w'2016 hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa 11 bukaba bwarashyizwe ahagaragara n'urubuga wa eshatu akadomo top x best list .com rwagaragaje ko igihugu cya Israel kiza ku mwanya wa 8 mu bihugu bikomeye cyane ku isi bifite ubwirinzi butapfa kwisukirwa na buri wese. Impamvu zifatika zatumye iki gihugu kiza kuri uyu mwanya wa 8 ngo iki gihugu gifite ikigo cy'ubutasi gifite ikoranabuhanga ryo mu rwego rwo hejuru mu kuneka amakuru no gutegura urugamba rwujemo ubuhanga bukomeye cyane. Iki kikaba ari ikigo cya Mossad gifatwa nk'ikiza ku isonga mu rwego rw'isi kubera ibikorwa cyagiye gikora bitashoborwa n'undi wari we wese kuri nosi. Abahanga bagerageje gukurikiranira hafi iby'igisirikare cya Israel ngo biragoye kumenya ikoranabuhanga nyakuri gifite n'intwaro zihambaye gitunze kuko iki nicyo gihugu gikorera mu ibanga rikomeye cyane ku buryo utapfa kumenya intwaro gitunze n'imbaraga zacyo nyirizina bityo bigatuma imyanya gishyirwaho idahura neza n'ubushobozi bwacyo. Ngo mu buryo bw'ibanga iki gihugu cya Israel cyubaka ibitwaro bya kirimbuzi cyiturije. Ibi kandi ngo nticyabitangiye vuba dore ko urubuga wikipedia.org ruvuga ko cyabitangiye mu mwaka w'1966 ku bufatanye n'igihugu cy'u Bufaransa ariko ngo hari imyibanga rikomeye hagamijwe kubaka ubwirinzi buhambaye. Kuri ubu igihugu cya Israel kiza ku mwanya wa 8 ku isi mu gutunga ibitwaro bya kirimbuzi aho kibarurirwa ibitwaro bya kirimbuzi bigera kuri 80 byose. Twibutse ko igihugu kiza ku isonga mu gutunga ibitwaro bya kirimbuzi ku isi ari igihugu cy'u Burusiya. Reka turebe noneho byinshi ku kigo cy'ubutasi cya Israel gifatwa nk'igihambaye ku isi mu bigo by'ubutasi bikomeye ku isi ari cyo Mossad. Mossad, iri jambo mu rurimi rw'Igiheburayi bavuga Hamossad bisobanuye the institute cyangwa se ikigo. Iri jambo iyo barihuje n'andi magambo y'Igiheburayi baravuga ngo Hamossad lemot in yul tafkidim meyuhadim bisobanuye ikigo gishinzwe ubutasi n'ibitero byihariye. Iki kigo cyatangijwe mu mwaka w'1949 hari ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10. Iki kigo nacyo kikaba cyarashyizweho n'uwari minisitiri w'intebe wa mbere w'igihugu cya Israel ariwe David Ben Gurion akaba ari nawe twabonye haruguru wahesheje kiriya gihugu ubwigenge. Iki kigo cya Mossad cyatangiye kititwa Mossad ahubwo cyari CIS cyangwa se Central Institute for Coordination akaba hari mu rwego rwo guhuza inzego z'iperereza mu mwaka w'1951 nibwo leta ya Israel yahinduye izina rya kiriya kigo aho kuba CIS cyitwa Mossad. Bikaba byari bishyigikiwe na minisitiri wifuzaga ko inzego z'iperereza n'umutekano za Israel zashyirwamo imbaraga kugira ngo habeho kubungabunga ubumwe bw'abayahudi hirindwa uwazabuvogera. Kiriya kigo cya Mossad gifite intego kigenderaho ikunda kugaragara yanditse mu rurimi rw'Igiheburayi ivuga ngo Ben Ayen Tachibulot Yipol am Yutesh Albel Love Yos Yotes. Bishatse kuvuga ngo ahatari umurongo ngenderwaho igihugu kiragwa ariko ahuzuye impanuro habahuzuye umutekano.
Kuri ubu uyoboye iki kigo cya Mossad ni umugabo witwa Yos Cohen, akaba ari we ugenga imikorere yacyo kuva mu mwaka w'2016 kugeza n'uyu munsi. Ubu iki kigo gifite abakozi bagera ku 200,000 babarizwa mu gihugu cya Israel imbere ndetse no hanze yacyo. Kikaba gifite icyicaro mu mujyi wa Tel Aviv, uyu ukaba umujyi ukomeye hariya mu gihugu cya Israel. Nk'uko amategeko abiteganya, uyu muyobozi wa Mossad agomba koherereza raporo minisitiri w'intebe wa Israel mu gihe runaka cyagenwe, iba igaragaza bamwe mu bashaka guhungabanya umutekano w'iki gihugu ndetse n'indi migambi mibi iba yavumbuwe n'iki kigo igamije kwangiza umutekano w'igihugu cya Israel. Mossad yifitemo inzego zitandukanye, ariko inzego nakubwira ni urwego rwitwa Special Division. Uru rwego rukaba rushinzwe kugenzura abanzi b'igihugu cya Israel no gufata ingamba zihuse zo kuburizamo umugambi mubi w'umwanzi. Urundi rwego rubarizwa muri Mossad ni urwego rw'ubushakashatsi cyangwa Research Department. Aka gashami k'ubushakashatsi kakaba ariko gakomeye cyane muri iki kigo cya Mossad. Abagakoramo ni abahanga b'abashakashatsi bagenzura uko hirya no hino ku isi byiriwe byifashe, bakaba bakira raporo ya buri munsi bifashishije ikoranabuhanga rya internet ndetse na mudasobwa kabuhariwe zibafasha kwakira amakuru menshi kandi mu gihe gito. Kiracyari ikiganiro Menya Nibi cya Radio Salus. Njye mukomeje kubana, ndi Christophe Wizeye. Tukiri kuri iki kigo cy'ubutasi cya Israel aricyo Mossad, reka noneho nze turebera hamwe bimwe mu bikorwa by'ingenzi byakozwe n'iki kigo, bamwe bafata nk'aho ari ibitangaza, abandi bakavuga ko ari nk'ibibera mu mafilime tubona. Ibi tugiye kureba ni ibitero bya gisirikare cyangwa icyo nakwita operation militaire byakozwe n'iki kigo cya Mossad mu kubohoza abantu no kugwa gitumo abiyahuzi ndetse n'abarwanyi b'iterabwoba bagiye bagaragara kuri nosi ya Rurema. Igitero cy'ingenzi duhereyeho tugiye kwibandaho muri iki kiganiro ni operation militaire yakozwe n'ikigo cya Mossad, bamwe bakayifata nk'ibitangaza, aho abakomando bo muri iki kigo bagabye igitero mu gihugu cya Uganda hari muri Nyakanga ku itariki 4 mu mwaka w'2000 1976, maze babasha kubohora abantu bagera ku 100 bari bafashwe n'ibyihebe by'Abanyapalestine bifatanije n'ibyihebe by'Abadage. Aba bakomando babashije kubohora abari bafashwe na biriya byihebe mu gihe kingana n'iminota 90 gusa. Uko byagenze hari ku cyumweru tariki 27 Kamena mu mwaka w'1976 mu masaha y'igitondo, ubwo indege ya Air France yo mu bwoko bwa Airbus A300B4/2003 yahagurukaga mu mujyi wa Tel Aviv muri Israel yerekeza i Atene mu Bugereki, aho yagombaga gufata abagenzi ubundi gakomeza yerekeza i Paris mu Bufaransa. Mu bagenzi bagera kuri 248 bari bayirimo, 94 bari abanya Israel. Iriya ndege imaze kugera mu mujyi wa Atene mu Bugereki, mu bagenzi bahinjiriye hari harimo ibyihebe 4, bibiri byari bifite inkomoko mu mutwe witaga uwa rubanda uharanira kubohora Palestine ariko wanarwaniraga hanze y'igihugu. Ibindi byihebe bikaba byari byihebe by'Abadage birimo uwitwaga Wilfried Boers ndetse na Brigitte Kohlmann bo mu mutwe w'iterabwoba wa German Revolution Cells. Iyi ndege ubwo yahagurukaga iyatene mu Bugereki harimo bya byihebe, abagenzi bari bayirimo urwo bahuye narwo n'agahoma munwa. Iyi ndege ngo aho kwerekeza mu mujyi wa Paris, bino byihebe byarayiyobeje biganisha mu mujyi wa Tripoli mu gihugu cya Libya. Iyi ndege yageze hariya muri Tripoli umunsi ukurikiyeho hari mu masaha ya 9:15. Biriya byihebe byari byategetse abagenzi bari bari muri iriya ndege kutagira ijambo bavuga, byerekeza iriya ndege i Entebbe mu gihugu cya Uganda.
Ino ndege imaze kugera ku kibuga cy'indege cya Entebbe muri Uganda, amakuru nibwo yasesekaye hirya no hino ku isi, ndetse anagera mu buyobozi bw'igihugu cya Isiraheli ko abagenzi b'abanyayisiraheli bafashwe bugwate n'ibyihebe by'abanyapalestine bifatanyije n'ibyihebe by'abadagi. Nibwo iyi leta ya Isiraheli yatangiye kwinginga biriya byihebe ko byarekura bariya bantu, ariko biranga bivuga yuko bigomba kubarekura ari uko bihawe miliyoni 3 z'amadolari y'Abanyamerika, ndetse bitegeka igihugu cya Isiraheli ko kigomba kurekura imfungwa z'abanyapalestine zageraga kuri 53 zirimo n'ingabo 40 zari zifungiye muri iki gihugu cya Isiraheli, n'abandi 13 bari bafungiye mu bindi bihugu. Ku wa mbere ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1976 biriya byihebe byatangaje ko nibidahabwa ibyo byari byasabye bitangira kwica abari bafashwe bugwate. Mu minsi ibiri yakurikiyeho abafashwe bugwate bagera ku 148 batari abanya Isiraheli bararekuwe na biriya byihebe bakomeza kwerekeza mu rugendo rwabo rwaganaga i Paris, naho 94 b'abanya Isiraheli n'abandi 12 bari mu itsinda ry'abakozi ba Air France bagumye aho mu ndege, ndetse babwirwa ko bazicwa bidatinze. Leta ya Isiraheli imaze kubona ko biriya byihebe byanze kuva ku izima yitabaje ikigo cy'ubutasi cyayo ari cyo Mossad. Dore uburyo Mossad yakoresheje kugira ngo igobotore bariya abantu bari bafashwe bunyago. Ikigo cy'ubutasi cy'iki gihugu ari cyo Mossad cyahise kihutira gushaka amakuru mu ibanga yaho abafashwe baherereye n'ubushobozi bw'ingabo z'uwari perezida wa Uganda ariwe Idi Amin Dada, ndetse n'imiterere ya kiriya kibuga bari bafatiwemo. Bahise bategura ingabo zigera ku 100 zari ziyobowe na Lieutenant Colonel Jonathan Netanyahu zifata indege zerekeza Entebbe kubohora abafashwe. Ziriya ngabo ku itariki 3 zasesekaye ku kibuga cy'indege cya Entebbe hari ku isaha y'isaa 5 z'ijoro. Icyo bakoze nta kindi, bifashishije ikoranabuhanga bahise bahinguka aho abafashwe bugwate na biriya byihebe bari baherereye, bahita baharasira ingabo za Uganda zari zatahuye ko ari abandi bantu badasanzwe binjiriye kiriya kibuga. Bya byihebe nabyo byahise birasirwa aho ngaho birapfa, nuko babohoza abagenzi bagera ku 102 babapakira indege basiga barashe indege z'intambara za Uganda zarahongaho ku kibuga cy'indege zo mu bwoko bwa MiG-17 ndetse na MiG-21 zageraga kuri 11 zose kugira ngo hatagira n'imwe ibakurikira. Aba bakomando babashije kubohora abari bafashwe na biriya byihebe mu gihe kingana n'iminota 90 gusa. Ibindi bitero bikomeye byakozwe n'ingabo za Isiraheli ku bufatanye n'ikigo cy'ubutasi cyabo ari cyo Mossad ni igitero cyakozwe n'abamossad mu gihugu cya Argentine hari mu mwaka w'1960 aho abakomando ba Mossad bagiye muri Argentine rwihishwa maze bavumbura umugabo wari umwe mu bayobozi bakomeye mu ishyaka ry'abanazi wari ukurikiranyweho koreka imbaga y'abarenga miliyoni mu ntambara ya kabiri y'isi yari yararangiye mu mwaka w'1945. Nyuma y'uko iriya ntambara irangiye, umugabo witwaga Adolf H. Mann yahise yerekeza muri Argentine ariyoberanya akoresha izina rya Ricardo Clement kugira ngo ayobye uburari. Ibindi bigo byakoze iperereza kuri uno mugabo ariko biyoberwa aherereye. Kubw'ubuhanga ikigo Mossad cyageze muri kiriya gihugu rwihishwa gitahura uno mugabo maze kimushyikiriza inzego z'ubutabera. Mu mwaka w'2001 mu kwezi kwa munani ikigo cya Mossad cyaburiye ibiro by'ubutasi by'Abanyamerika FBI ko muri iki gihugu hageze abiyahuzi b'ibyihebe ndetse n'abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda, ariko icyo gihe igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyarabyirengagije giterera agati mu ryinyo. Ntihaciye igihe dore ko nyuma y'ukwezi kumwe gusa inyubako ebyiri za World Trade Center zahise zishyirwa hasi koko na biriya byihebe. Nyuma y'ibi ikigo cya Mossad abantu benshi bahise bagitinya kubw'ubuhanga cyagaragazaga mu kuneka abashaka guhungabanya umutekano. Ikindi gikorwa nanone nakubwira Mossad yakoze, ingabo za Mossad zatahuye umugabo wari waragize uruhare rukomeye mu bwicanyi bwabereye mu mujyi wa Munich mu Budage witwaga Hussein al-Bashir. Uyu mugabo Mossad ikaba yaramufatiye muri
Sipilus mu mwaka w'igihumbi 1973 akaba harifashishijwe ikoranabuhanga rikomeye cyane maze bamugwa gitumo mu gace kitwa Nicosia. Iki kigo cya Mossad cyakomeje kugenda gikora ibisa n'ibitangaza bituma benshi bakomeza gutinya igihugu cya Israel. Hari n'andi ma operasiyo cyangwa ibitero bya gisirikare biteguranye ubuhanga Mossad yagiye ikora ku buryo butangaje, ariko ntabasha kukubwirira rimwe byose muri iki kiganiro. Tukiraha wakwibaza uburyo nyirizina iki kigo gikoramo imirimo ihambaye bigatuma benshi bemeza ko ari cyo kigo cya mbere cy'ubutasi kurusha ibindi ku isi. Mu bushakashatsi buherutse gushyirwa ahagaragara n'urubuga wa eshatu academodemeshnews.com, uru rubuga rwashyize ahagaragara urutonde rw'inzego z'ubutasi zikomeye ku isi, maze uru rwego rw'ubutasi rwa Mossad ruza ku mwanya wa gatanu ku isi nyuma y'urwego rw'ubutasi rw'Uburusiya rwa FSB cyangwa se Federal Security of Russian Federation. Kuri uru rutonde urwego rw'ubutasi rwaje ku mwanya wa mbere ku isi n'urwego rwa Pakistan cyangwa ISI mu magambo arambuye bivuze Intel Service Intelligence, rukaba urwego ruhambaye ruyoboye izindi ku isi mu kugenzura ibihabera hifashishijwe ikoranabuhanga n'amayeri yo mu rwego rwo hejuru. Uru rwego rwa ISI nzarubaganiraho mu biganiro by'ubutaha. Reka tugaruke kuri Mossad tureba ibanga ikoresha mu kongera igitinyiro cy'igihugu cya Israel. Amakuru nkesha urubuga rw'ikigo cya Mossad arirwo wa eshatu akadomo Mossad akadomo org avuga ko buri wese aho yaba ari hose ku isi hirya no hino yaba umukozi w'ikigo cya Mossad hatitawe ku karere, imyemerere cyangwa ibindi. Urundi rubuga wa eshatu israelspy.com narwo rwemeza ko Mossad itarobanura kubifuza kuyifasha, ariko ikaba ireba neza abafungutse mu mutwe kandi bafite ubushake ku rugero yifuza. Reka turebe noneho ikoranabuhanga iki kigo cya Mossad gikoresha kugira ngo gikusanye amakuru menshi y'ibibera ku isi. Iki kigo cya Mossad gifite ikoranabuhanga rihambaye mu kugira amasoftware yo ku rwego rwo hejuru agifasha gukurura amakuru y'ibibera hirya no hino cyifashishije mudasobwa kabuhariwe zigifasha kwakira amakuru menshi icyarimwe, zikaba zifasha iki kigo gucunga ibibera hirya no hino ku isi kikanakira raporo ya buri munsi ivuye mu bice bitandukanye by'isi. Iki kigo nanone gifite ikoranabuhanga ribasha kwinjirira amabanga y'ibigo bikomeye ku isi hifashishijwe amasoftware yo mu rwego rwo hejuru ashyirwa muri za supercomputers cyangwa se mudasobwa kabuhariwe zikoreshwa mu biro by'iki kigo, ariko ngo ibi bikorwa rwihishwa ku buryo nta wundi muntu wabitahura. Umuntu uri muri iki kigo cya Mossad yaba ukorera mu gihugu imbere cyangwa hanze agomba kubika amabanga y'uru rwego rw'ubutasi rwa Mossad ku buryo bukomeye, ubirenzeho akurizamo guhabwa ibihano bikarishye nko gufungwa by'igihe kirekire akaba yakurizamo no gupfa. Mbashimire mwese abo twabanye muri iki kiganiro Menya Nibi cy'uyu munsi. Mwabashije gusobanukirwa byinshi ku gisirikare cya Isiraheli by'umwihariko ku rwego rw'ubutasi rw'iki gihugu arirwo Mossad. Wamenye imikorere yarwo, bimwe mu bikorwa rwakoze bihambaye n'ibindi byinshi bitandukanye kuri Mossad. Ntugacikwe n'ikiganiro Menya Nibi cya Radio Salus. Uramutse ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wanyandikira kuri email chriswizeye@gmail.com cyangwa ukagana kuri Facebook ushaka Christophe Wizeye maze ukanyoherereza ubutumwa. Amahoro n'imigisha bituruka ku Uwiteka bikomeze kubasesekaraho. Njye wabateguriye iki kiganiro kandi wakibagezagaho nari Christophe Wizeye. Tuzasubira ubutaha. Waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri ino si ya Rurema? Ni ukubera iki ubushyuhe bukomeje kwiyongera ku isi? Uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura. Abakiri bato usanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa, televiziyo, telefone ndetse n'ibindi. Ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato? Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize, ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'amagenerations byatangiranye n'amatelefone mobilaje. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya Nibi ni ikiganiro kibumbatiye ubumenyi ku bintu binyuranye, ubuzima, amajyambere, ibidukikije, umutekano n'ibindi kuri Radio Salus.
Meya nibi. Waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri ino si ya Rurema? Nukubera iki ubushyuhe bukomeje kwiyongera ku isi? Uko imyaka igenda iza, niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura. Abakiri bato usanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa, televiziyo, telefone ndetse n'ibindi. Ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato? Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize, ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'amagenerations byatangiranye n'amatelefone mobilaje. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya nibi ni kiganiro kibumbatiye ubumenyi ku bintu binyuranye. Ubuzima, amajyambere, ibidukikije, umutekano n'ibindi. Kuri Radio Salus. Mar, kadima, sad. Ndabasuhuje mwese mwahisemo kwibanira na Radio Salus. By'umwihariko mwe mukunda ikiganiro Menya Nibi. Kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku gihugu cyabaye igihangange mu ruhando mpuzamahanga mu kugira igisirikare gikomeye n'ikigo cy'ubutasi gifite ubuhanga mu kubohoza no gufatira uduce dutandukanye mu ibanga rikomeye no kugenzura amabanga y'ibibera ku isi rwihishwa nta wundi muntu ubashije kubimenya. Iki ni igihugu cya Israel n'ikigo cyacyo cy'ubutasi kizwi ku izina rya Mossad. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro, njye wakibateguriye kandi ugiye kukibagezaho, ndi Christophe Wizeye. Igihugu cya Israel ni igihugu kibarizwa ku mugabane wa Aziya mu burasirazuba bwo hagati, kikaba igihugu gito cyane ku buso bwa kilometero kare 22,770. U Rwanda rukaba rukirusha hafi kilometero kare 4,270. Iki gihugu ni igihugu cyihagazeho mu kugira igisirikare gikomeye cyane kizwi ku izina rya IDF cyangwa se Israel Defense Forces. Iki gisirikare cyashinzwe mu mwaka w'1948 ubwo iki gihugu kibuhoraga ingoyi y'ubukoloni bw'Abongereza, kikaba cyarageze kuri ubu bwigenge ku bufatanye n'umugabo witwaga David Ben Gurion, aho yahise anaba minisitiri w'intebe wa mbere w'iki gihugu. Iyo witegereje neza ku mafoto y'imyambaro ndetse n'ibirango by'iki gisirikare cya Israel, ubonaho ikirangantego kigaragara mu ibara ry'umuhondo. Wakwitegereza neza iki kirangantego, ubonamo inkota izamuriyeho ishami ry'igiti cya olive. Iyi nkota ikisobanuye ngo ni intambara, naho iyi shami rikaba risobanuye gushaka amahoro. Ibi byose bigaragara hagati mu nyenyeri, yo ikaba ifatwa nk'ikimenyetso gihagarariye Abayahudi n'amateka yabo. Tukiri kuri iki kirango kigaragara ku myambaro ndetse n'ibindi bikoresho by'ingabo z'igisirikare cya Israel, handitsemo amagambo y'igiheburayo avuga ngo Silahaganali Israel. Aya magambo akaba asobanuye ingufu z'ubwirinzi za Israheli. Igisirikare cya Israheli kigizwe n'ibice bitatu. Hari igice cy'ingabo zirwanira mu kirere. Iki gice gifite indege zikomeye za gisirikare nk'uko urubuga wa eshatu akadomo combat aircraft akadomo com rubivuga, rugaragaza ko iki gice gifite indege kabuhariwe mu kurwana. Aha rugatanga urugero rw'indege zo mu bwoko bwa A-4 Skywalk, hakaza n'izindi zo mu bwoko bwa F-15 Eagle. Iki gice kandi haba n'izindi ndege zikoreshwa n'abakomando nko muri gahunda zihuse. Aha batanga urugero rw'indege zo mu bwoko bwa KC-135 Stratotanker, hakaza n'izindi zo mu bwoko bwa A-2 Hawkeye n'izindi nyinshi cyane. Ikigaragara nuko uruhande rwubakitse bikomeye, kuko bamwe mu basirikare barurimo baba ari abahanga mu gutwara ndetse no kuyobora indege bazirimo cyangwa batazirimo. Tuvuye kuri iki gice cya gisirikare cy'ingabo zirwanira mu kirere, reka tugere ku gice cy'ingabo za Israel zirwanira ku butaka. Ahango izi ngabo ziba zarahawe imyitozo ihagije kandi zifite ibikoresho bihambaye nk'amamodoka abatwaza intwaro akomeye cyane ku buryo agenda hariho hose, haba no mu misozi.
Muri iki gice kandi hagaragaramo ibimodoka bya gisirikare byinstayeho intwaro zikomeye ndetse na za radari zibasha kureba kure aho umwanzi ashobora kuba aherereye. Nyuma y'iki gice haza n'ikindi gice cy'ingabo zirwanira mu mazi. Izi ngabo zikaba zifite ubuhanga bwo kuba zahubuka mu ndege mu kirere zikagwa mu mazi hifashishijwe imitaka yabugenewe maze zigahiga umwanzi wabo uri mu mazi. Ikindi kigaragara muri iki gice cy'ingabo zirwanira mu mazi haba harimo abakomando kabuhariwe mu gutwara amato y'intambara no kuyarashisha igihe bahanganye n'umwanzi. Ikindi ngo bafite amato y'indwanyi agendera munsi y'amazi agera kuri atandatu ariyo twita submarine. Hakaba kandi hari n'andi agendera hejuru y'amazi. Aya mato yose aba ariho za radari zireba kure ku buryo nta mwanzi wapfa kubagwa gitumo. Amakuru yashyizwe ahagaragara n'urubuga wa eshatu globalfirepower.com mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu ngo iyo ugereranije igisirikare cya Isiraheli gishorwamo amafaranga arenga miliyari 15 na miliyoni 600 z'amafaranga y'amadolari y'Abanyamerika mu rwego rwo kuzitiza umurindi n'imbaraga kugira ngo zigire ubuhangange ku isi. Turebye gato mu nzego z'ubuyobozi bw'ingabo za Israheli, Minisitiri w'Intebe niwe ufatwa nk'umuyobozi mukuru, agakurikirwa na Minisitiri w'Ingabo, nawe akungirizwa n'umukuru w'Ingabo. Aba nibo bafatwa nka bamwe mu bayobozi bakomeye muri kiriya gisirikare cya Israheli. Imbaraga n'ingufu z'iki gisirikare zatunguye abatuye isi bwa mbere ubwo izi ngabo za Israheli zarwaniraga ubwigenge mu mwaka w'1948. Mbere y'umwaka w'1948, agace ka Israheli kacungwaga n'igihugu cy'Ubwongereza, bukaba aribwo bwari bwarigaruriye kariya gace, kiriya gihe bari barahaye izina rya British Mandate of Palestine. Abongereza bakaba barageze muri kariya gace mu mwaka w'1920. Aha hakaba hari nyuma y'intambara ya mbere y'isi. Buhoro buhoro, Abanya-Israheli baje guhuza imbaraga, maze mu mwaka w'1948, birukana Abongereza burundu, baheraho bashyira imbaraga mu gisirikare cyabo kugira ngo hatazagira undi ubavogera ukundi. Iki gisirikare cya Israheli kizwi ku izina rya IDF cyangwa se Israel Defense Forces cyashyizwemo ingufu nyuma y'uko hashyizweho leta ya Israel n'uwitwaga David Ben Gurion amaze kwirukana ubuyobozi bw'Abongereza bari barifatiye kariya gace bakitwara ubutunzi bwaho gusa ku buryo nta kindi kintu bari baragejeje kuri kariya gace. Ben Gurion nk'umuntu wari warahesheje igihugu cya Israel ubwigenge kandi wari ukiyoboye yihutiye gushyira imbaraga mu gisirikare kugira ngo hatazagira undi muntu wazavogera iki gihugu, ahita ategeka ko igisirikare kigomba gushyirwamo amafaranga menshi. David Ben Gurion ayobora kiriya gihugu cya Israheli mu mwaka w'1948 nka minisitiri wa mbere yategetse ko iyindi mitwe y'ingabo yariho y'Abayahudi igomba gusenywa maze hakubakwa igisirikare kimwe. Ibi koko nyuma gato byaje kwemezwa nibwo ingabo z'Abayahudi zarwaniraga ku butaka yaba izari zizwi ku izina rya Oregon ndetse na Lake biyemeje kwihuza n'igisirikare cya leta ahari mu mwaka w'1948 mu kwezi kwa gatandatu. Gusa nubwo ibi byabaye ariko ingabo za Oregon zaje kwivumbura ku za leta zishaka guhangana mu kiswe Aritalena Afeya ariko biranga birangira zitsinzwe n'ubundi zomekwa ku gisirikare cya Israel. Kuvugwa mu mwaka w'1948 leta ya Israel yahise itegura inzego zihariye mu gutoza no gushyira imbaraga mu gisirikare aho abayobozi b'iki gihugu bategetse ko ingabo za leta zigomba guhabwa imyitozo ihagije n'ibikoresho hakanigwa uburyo hashorwa amafaranga menshi cyane mu gisirikare kikagira imbaraga kikabasha guhangana n'abavogera ubusugire bw'Abayahudi. Uyu ni umwe mu bayobozi bakomeye mu gisirikare cya Israel aho yasobanuraga ubuhangange bw'igisirikare cyabo aho kibukura ndetse n'icyo kibukesha n'intumbero bafite. It's one of the best armies in the world. Some say even the best army in the world. Iki ni kimwe mu bisirikare byiza ku isi. Bamwe bavuga ko turi igisirikare gikomeye ku isi, ariko ibyo si ukubera kugira ibikoresho bihambaye, yewe si no kubera abantu bo ku rwego rwo hejuru. Hoya, ntabwo ari ibyo. Mu by'ukuri twe turi abantu bafite imbaraga beza kandi bihuta. Ikintu kimwe dufiteho ubuhanga ni ukumva neza uburyo bwo kurinda igihugu cyacu. Ibyo tutabikoze twajya kwibera ku nyanja, nako ni mu nyanja. Dufite igihugu cyacu n'igisirikare. Icyo nababwira, twese tuzaba hose ku isi mu rwego rwo kurinda abaturage bacu.
ubu ni bwo butumwa nagira ngo sangire namwe mubibwire buri wese. And this is the message I want you to take with you and tell everybody. Urumva ko uyu muyobozi yahamyaga yuko igisirikare cya Israel gikomeye kandi gifite ubutasi mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi, ku buryo bizafasha ubwirinzi bw'iki gihugu kugera ku rwego rwo hejuru ruhambaye rusumba ibindi byose ku isi. Mu bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara n'urubuga Business Insider hari mu mwaka w'2016, uru rubuga rwo rwagaragaje ko igisirikare cya Israel kiza ku mwanya wa 14 ku isi mu bisirikare bishyirwamo amafaranga menshi cyane mu rwego rwo kubyubaka. Ngo muri uriya mwaka leta ya Israel yashoye arenga miliyari 17 z'amadolari y'Abanyamerika mu gisirikare gusa. Uruga kandi rwagaragaje ko ngo kiriya gisirikare gifite abasirikare barenga 160,000 cyabaruriwe ko gifite ibimodoka bya gisirikare bikoranye ubuhanga bigera ku 470,000 kikagira nanone n'indege za gisirikare zigera kuri 684 n'amato agera kuri 5 ya gisirikare akomeye cyane. Ubundi bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara muri uriya mwaka w'2016 hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa 11 bukaba bwarashyizwe ahagaragara n'urubuga wa eshatu akadomo topxbestlist.com rwagaragaje ko igihugu cya Israel kiza ku mwanya wa 8 mu bihugu bikomeye cyane ku isi bifite ubwirinzi butapfa kwisukirwa na buri wese. Impamvu zifatika zatumye iki gihugu kiza kuri uyu mwanya wa 8 ngo iki gihugu gifite ikigo cy'ubutasi gifite ikoranabuhanga ryo mu rwego rwo hejuru mu kuneka amakuru no gutegura urugamba rwujemo ubuhanga bukomeye cyane. Iki kikaba ari ikigo cya Mossad gifatwa nk'ikiza ku isonga mu rwego rw'isi kubera ibikorwa cyagiye gikora bitashoborwa n'undi wari we wese kuri nosi. Abahanga bagerageje gukurikiranira hafi iby'igisirikare cya Israel ngo biragoye kumenya ikoranabuhanga nyakuri gifite n'intwaro zihambaye gitunze kuko iki nicyo gihugu gikorera mu ibanga rikomeye cyane ku buryo utapfa kumenya intwaro gitunze n'imbaraga zacyo nyirizina, bityo bigatuma imyanya gishyirwaho idahura neza n'ubushobozi bwacyo. Ngo mu buryo bw'ibanga iki gihugu cya Israel cyubaka ibitwaro bya kirimbuzi cyiturije. Ibi kandi ngo nticyabitangiye vuba dore ko urubuga wikipedia.org ruvuga ko cyabitangiye mu mwaka w'1966 ku bufatanye n'igihugu cy'u Bufaransa, ariko ngo hari imyibanga rikomeye hagamijwe kubaka ubwirinzi buhambaye. Kuri ubu igihugu cya Israel kiza ku mwanya wa 8 ku isi mu gutunga ibitwaro bya kirimbuzi, aho kibarurirwa ibitwaro bya kirimbuzi bigera kuri 80 byose. Nibutse ko igihugu kiza ku isonga mu gutunga ibitwaro bya kirimbuzi ku isi ari igihugu cy'u Burusiya. Reka turebe noneho byinshi ku kigo cy'ubutasi cya Israel gifatwa nk'igihambaye ku isi mu bigo by'ubutasi bikomeye ku isi ari cyo Mossad. Mossad, iri jambo mu rurimi rw'Igiheburayi bavuga Hamossad bisobanuye the institute cyangwa se ikigo. Iri jambo iyo barihuje n'andi magambo y'Igiheburayi baravuga ngo Hamossad lemot in yul tafkidim meyuhadim bisobanuye ikigo gishinzwe ubutasi n'ibitero byihariye. Iki kigo cyatangijwe mu mwaka w'1949 hari ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10. Iki kigo nacyo kikaba cyarashyizweho n'uwari minisitiri w'intebe wa mbere w'igihugu cya Israel ariwe David Ben Gurion, akaba ari nawe twabonye haruguru wahesheje kiriya gihugu ubwigenge. Iki kigo cya Mossad cyatangiye kititwa Mossad ahubwo cyari CIS cyangwa se Central Institute for Coordination, akaba hari mu rwego rwo guhuza inzego z'iperereza. Mu mwaka w'1951 nibwo leta ya Israel yahinduye izina rya kiriya kigo aho kuba CIS cyitwa Mossad. Bikaba byari bishyigikiwe na minisitiri wifuzaga ko inzego z'iperereza n'umutekano za Israel zashyirwamo imbaraga kugira ngo habeho kubungabunga ubumwe bw'abayahudi hirindwa uwazabuvogera. Kiriya kigo cya Mossad gifite intego kigenderaho ikunda kugaragara yanditse mu rurimi rw'Igiheburayi ivuga ngo Ben Ayen Tachibulot Yipol Am Yutesh Al Bel Lov Yos Yotes, bishatse kuvuga ngo ahatari umurongo ngenderwaho igihugu kiragwa, ariko ahuzuye impanuro habahuzuye umutekano.
Kuri ubu uyoboye iki kigo cya Mossad ni umugabo witwa Yos Cohen, akaba ari we ugenga imikorere yacyo kuva mu mwaka w'2016 kugeza n'uyu munsi. Ubu iki kigo gifite abakozi bagera ku 200,000 babarizwa mu gihugu cya Israel imbere ndetse no hanze yacyo. Kikaba gifite icyicaro mu mujyi wa Tel Aviv, uyu ukaba umujyi ukomeye hariya mu gihugu cya Israel. Nk'uko amategeko abiteganya, uyu muyobozi wa Mossad agomba koherereza raporo minisitiri w'intebe wa Israel mu gihe runaka cyagenwe, iba igaragaza bamwe mu bashaka guhungabanya umutekano w'iki gihugu ndetse n'indi migambi mibi iba yavumbuwe n'iki kigo igamije kwangiza umutekano w'igihugu cya Israel. Mossad yifitemo inzego zitandukanye, ariko inzego nakubwira ni urwego rwitwa Special Division. Uru rwego rukaba rushinzwe kugenzura abanzi b'igihugu cya Israel no gufata ingamba zihuse zo kuburizamo umugambi mubi w'umwanzi. Urundi rwego rubarizwa muri Mossad ni urwego rw'ubushakashatsi cyangwa Research Department. Aka gashami k'ubushakashatsi kakaba ariko gakomeye cyane muri iki kigo cya Mossad. Abagakoramo ni abahanga b'abashakashatsi bagenzura uko hirya no hino ku isi byiriwe byifashe, bakaba bakira raporo ya buri munsi bifashishije ikoranabuhanga rya internet ndetse na mudasobwa kabuhariwe zibafasha kwakira amakuru menshi kandi mu gihe gito. Kiracyari ikiganiro Menya Nibi cya Radio Salus. Njye mukomeje kubana, ndi Christophe Wizeye. Tukiri kuri iki kigo cy'ubutasi cya Israel aricyo Mossad, reka noneho nze turebera hamwe bimwe mu bikorwa by'ingenzi byakozwe n'iki kigo. Bamwe bafata nk'aho ari ibitangaza, abandi bakavuga ko ari nk'ibibera mu mafilime tubona. Ibi tugiye kureba ni ibitero bya gisirikare cyangwa icyo nakwita operation militaire byakozwe n'iki kigo cya Mossad mu kubohoza abantu no kugwa gitumo abiyahuzi ndetse n'abarwanyi b'iterabwoba bagiye bagaragara kuri nosi ya Rurema. Igitero cy'ingenzi duhereyeho tugiye kwibandaho muri iki kiganiro ni operation militaire yakozwe n'ikigo cya Mossad. Bamwe bakayifata nk'ibitangaza, aho abakomando bo muri iki kigo bagabye igitero mu gihugu cya Uganda hari muri Nyakanga ku itariki 4 mu mwaka w'2000 1976, maze babasha kubohora abantu bagera ku 100 bari bafashwe n'ibyihebe by'Abanyapalestine bifatanije n'ibyihebe by'Abadage. Abakomando babashije kubohora abari bafashwe na biriya byihebe mu gihe kingana n'iminota 90 gusa. Uko byagenze hari ku cyumweru tariki 27 Kamena mu mwaka w'1976 mu masaha y'igitondo, ubwo indege ya Air France yo mu bwoko bwa Airbus A300B4/2003 yahagurukaga mu mujyi wa Tel Aviv muri Israel yerekeza iya Atene mu Bugereki, aho yagombaga gufata abagenzi ubundi gakomeza yerekeza i Paris mu Bufaransa. Mu bagenzi bagera kuri 248 bari bayirimo, 94 bari abanya Israel. Iriya ndege imaze kugera mu mujyi wa Atene mu Bugereki, mu bagenzi bahinjiriye hari harimo ibyihebe 4. Bibiri byari bifite inkomoko mu mutwe witaga uwa rubanda uharanira kubohora Palestine ariko wanarwaniraga hanze y'igihugu. Ibindi byihebe bikaba byari byihebe by'Abadage birimo uwitwaga Wilfried Boers ndetse na Brigitte Kohlmann bo mu mutwe w'iterabwoba wa German Revolution Cells. Iyi ndege ubwo yahagurukaga iya Atene mu Bugereki harimo bya byihebe, abagenzi bari bayirimo urwo bahuye narwo nagahoma munwa. Iyi ndege ngo aho kwerekeza mu mujyi wa Paris, bino byihebe byarayiyobeje biganisha mu mujyi wa Tripoli mu gihugu cya Libya. Iyi ndege yageze hariya muri Tripoli umunsi ukurikiyeho hari mu masaha ya 9:15. Biriya byihebe byari byategetse abagenzi bari bari muri iriya ndege kutagira ijambo bavuga, byerekeza iriya ndege iya Entebbe mu gihugu cya Uganda.
Ino ndege imaze kugera ku kibuga cy'indege cya Entebbe muri Uganda, amakuru nibwo yasesekaye hirya no hino ku isi, ndetse anagera mu buyobozi bw'igihugu cya Isiraheli ko abagenzi b'abanyayisiraheli bafashwe bugwate n'ibyihebe by'abanyapalestine bifatanyije n'ibyihebe by'abadagi. Nibwo iyi leta ya Isiraheli yatangiye kwinginga biriya byihebe ko byarekura bariya bantu, ariko biranga bivuga yuko bigomba kubarekura ari uko bihawe miliyoni 3 z'amadolari y'Abanyamerika, ndetse bitegeka igihugu cya Isiraheli ko kigomba kurekura imfungwa z'abanyapalestine zageraga kuri 53 zirimo n'ingabo 40 zari zifungiye muri iki gihugu cya Isiraheli, n'abandi 13 bari bafungiye mu bindi bihugu. Ku wa mbere ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1976 biriya byihebe byatangaje ko nibidahabwa ibyo byari byasabye bitangira kwica abari bafashwe bugwate. Mu minsi ibiri yakurikiyeho abafashwe bugwate bagera ku 148 batari abanya Isiraheli bararekuwe na biriya byihebe bakomeza kwerekeza mu rugendo rwabo rwaganaga i Paris, naho 94 b'abanya Isiraheli n'abandi 12 bari mu itsinda ry'abakozi ba Air France bagumye aho mu ndege, ndetse babwirwa ko bazicwa bidatinze. Leta ya Isiraheli imaze kubona ko biriya byihebe byanze kuva ku izima yitabaje ikigo cy'ubutasi cyayo aricyo Mossad. Dore uburyo Mossad yakoresheje kugira ngo igobotore bariya abantu bari bafashwe bunyago. Ikigo cy'ubutasi cy'iki gihugu aricyo Mossad cyahise kihutira gushaka amakuru mu ibanga yaho abafashwe baherereye n'ubushobozi bw'ingabo z'uwari perezida wa Uganda ariwe Idi Amin Dada, ndetse n'imiterere ya kiriya kibuga bari bafatiwemo. Bahise bategura ingabo zigera ku 100 zari ziyobowe na Lieutenant Colonel Jonathan Netanyahu zifata indege zerekeza Entebbe kubohora abafashwe. Ziriya ngabo ku itariki 3 zasesekaye ku kibuga cy'indege cya Entebbe hari ku isaha y'isaa 5 z'ijoro. Icyo bakoze nta kindi, bifashishije ikoranabuhanga bahise bahinguka aho abafashwe bugwate na biriya byihebe bari baherereye, bahita baharasira ingabo za Uganda zari zatahuye ko ari abandi bantu badasanzwe binjiriye kiriya kibuga. Bya byihebe nabyo byahise birasirwa aho ngaho birapfa, nuko babohoza abagenzi bagera ku 102 babapakira indege basiga barashe indege z'intambara za Uganda zaraho ngaho ku kibuga cy'indege zo mu bwoko bwa MIG-17 ndetse na MIG-21 zageraga kuri 11 zose kugira ngo hatagira n'imwe ibakurikira. Aba bakomando babashije kubohora abari bafashwe na biriya byihebe mu gihe kingana n'iminota 90 gusa. Ibindi bitero bikomeye byakozwe n'ingabo za Isiraheli ku bufatanye n'ikigo cy'ubutasi cyabo aricyo Mossad ni igitero cyakozwe n'aba Mossad mu gihugu cya Argentine hari mu mwaka w'1960 aho abakomando ba Mossad bagiye muri Argentine rwihishwa maze bavumbura umugabo wari umwe mu bayobozi bakomeye mu ishyaka ry'abanazi wari ukurikiranyweho koreka imbaga y'abarenga miliyoni mu ntambara ya kabiri y'isi yari yararangiye mu mwaka w'1945. Nyuma y'uko iriya ntambara irangiye, umugabo witwaga Adolf H. Mann yahise yerekeza muri Argentine ariyoberanya akoresha izina rya Ricardo Clement kugira ngo ayobye uburari. Ibindi bigo byakoze iperereza kuri uno mugabo ariko biyoberwa aherereye. Kubw'ubuhanga ikigo Mossad cyageze muri kiriya gihugu rwihishwa gitahura uno mugabo maze kimushyikiriza inzego z'ubutabera. Mu mwaka w'2001 mu kwezi kwa munani ikigo cya Mossad cyaburiye ibiro by'ubutasi by'Abanyamerika FBI ko muri iki gihugu hageze abiyahuzi b'ibyihebe ndetse n'abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda, ariko icyo gihe igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyarabyirengagije giterera agati mu ryinyo. Ntihaciye igihe dore ko nyuma y'ukwezi kumwe gusa inyubako ebyiri za World Trade Center zahise zishyirwa hasi koko na biriya byihebe. Nyuma y'ibi ikigo cya Mossad abantu benshi bahise bagitinya kubw'ubuhanga cyagaragazaga mu kuneka abashaka guhungabanya umutekano. Ikindi gikorwa nanone nakubwira Mossad yakoze, ingabo za Mossad
zatahuye umugabo wari waragize uruhare rukomeye mu bwicanyi bwabereye mu mujyi wa Munich mu Budage witwaga Hussein al-Bashir. Uyu mugabo Mossad ikaba yaramufatiye muri Sipilus mu mwaka w'1973, akaba harifashishijwe ikoranabuhanga rikomeye cyane, maze bamugwa gitumo mu gace kitwa Nicosia. Iki kigo cya Mossad cyakomeje kugenda gikora ibisa n'ibitangaza bituma benshi bakomeza gutinya igihugu cya Israel. Hari n'andi ma operasiyo cyangwa ibitero bya gisirikare biteguranye ubuhanga Mossad yagiye ikora ku buryo butangaje, ariko ntabasha kukubwirira rimwe byose muri iki kiganiro. Tukiraha wakwibaza uburyo nyirizina iki kigo gikoramo imirimo ihambaye, bigatuma benshi bemeza ko ari cyo kigo cya mbere cy'ubutasi kurusha ibindi ku isi. Mu bushakashatsi buherutse gushyirwa ahagaragara n'urubuga wa eshatu academodemeshnews.com, uru rubuga rwashyize ahagaragara urutonde rw'inzego z'ubutasi zikomeye ku isi, maze uru rwego rw'ubutasi rwa Mossad ruza ku mwanya wa gatanu ku isi nyuma y'urwego rw'ubutasi rw'Uburusiya rwa FSB cyangwa se Federal Security of Russian Federation. Kuri uru rutonde urwego rw'ubutasi rwaje ku mwanya wa mbere ku isi n'urwego rwa Pakistan cyangwa ISI mu magambo arambuye bivuze Intel Service Intelligence, rukaba urwego ruhambaye ruyoboye izindi ku isi mu kugenzura ibihabera hifashishijwe ikoranabuhanga n'amayeri yo mu rwego rwo hejuru. Uru rwego rwa ISI nzarubaganiraho mu biganiro by'ubutaha. Reka tugaruke kuri Mossad tureba ibanga ikoresha mu kongera igitinyiro cy'igihugu cya Israel. Amakuru nkesha urubuga rw'ikigo cya Mossad arirwo wa.mossad.org avuga ko buri wese aho yaba ari hose ku isi hirya no hino yaba umukozi w'ikigo cya Mossad hatitawe ku karere, imyemerere cyangwa ibindi. Urundi rubuga wa eshatu israelspy.com narwo rwemeza ko Mossad itarobanura kubifuza kuyifasha, ariko ikaba ireba neza abafungutse mu mutwe kandi bafite ubushake ku rugero yifuza. Reka turebe noneho ikoranabuhanga iki kigo cya Mossad gikoresha kugira ngo gikusanye amakuru menshi y'ibibera ku isi. Iki kigo cya Mossad gifite ikoranabuhanga rihambaye mu kugira ama software yo ku rwego rwo hejuru agifasha gukurura amakuru y'ibibera hirya no hino, kifashishije mudasobwa kabuhariwe zigifasha kwakira amakuru menshi icyarimwe, zikaba zifasha iki kigo gucunga ibibera hirya no hino ku isi, kikanakira raporo ya buri munsi ivuye mu bice bitandukanye by'isi. Iki kigo nanone gifite ikoranabuhanga ribasha kwinjirira amabanga y'ibigo bikomeye ku isi hifashishijwe ama software yo mu rwego rwo hejuru ashyirwa muri za supercomputers cyangwa se mudasobwa kabuhariwe zikoreshwa mu biro by'iki kigo. Ariko ngo ibi bikorwa rwihishwa ku buryo nta wundi muntu wabitahura. Umuntu uri muri iki kigo cya Mossad yaba ukorera mu gihugu imbere cyangwa hanze agomba kubika amabanga y'uru rwego rw'ubutasi rwa Mossad ku buryo bukomeye. Ubirenzeho akurizamo guhabwa ibihano bikarishye nko gufungwa by'igihe kirekire, akaba yakurizamo no gupfa. Mbashimire mwese abo twabanye muri iki kiganiro Menya Nibi cy'uyu munsi. Mwabashije gusobanukirwa byinshi ku gisirikare cya Isiraheli by'umwihariko ku rwego rw'ubutasi rw'iki gihugu arirwo Mossad. Wamenye imikorere yarwo, bimwe mu bikorwa rwakoze bihambaye n'ibindi byinshi bitandukanye kuri Mossad. Ntugacikwe n'ikiganiro Menya Nibi cya Radio Salus. Uramutse ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wanyandikira kuri email chriswizeye@gmail.com cyangwa ukagana kuri Facebook ushaka Christophe Wizeye maze ukanyoherereza ubutumwa. Amahoro n'imigisha bituruka ku Uwiteka bikomeze kubasesekaraho. Njye wabateguriye iki kiganiro kandi wakibagezagaho nari Christophe Wizeye. Tuzasubira ubutaha.